Tuje kubasobanurira uburyo musaba guhinduza ikigo muri sisiteme ya NESA. Ushobora gukenera guhindura ikigo bitewe n'impamvu zinyuranye, bashobora kuba baragushyize kure, bashobora kuba baraguhaye section cyangwa combination utifuza cyangwa udashoboye. Rero ubu buryo tugiye kubereka burabaha uburyo bwo gusaba muri sisiteme ya NESA guhindurirwa ikigo. Uraza kuri Google ukandikamo guhindura ikigo. Impamvu dutangiriye muri Google ni uko abenshi ariho batangirira n'ubundi kuri internet niyo bamenyereye. Ukamanuka hasi uraza kubona link ya Tohoza, ni nayo mu ma website aza bwa mbere, ukande gusaba guhindura ikigo. Harafunguka iyi page, urupapuro rwanditseho gusaba guhindura ikigo ya Tohoza. Hanyuma hepfo nk'uko ubibona hasi barasobanura, uramutse ubikoze ubyikoreye bikakunanira cyangwa ukabona bikugoye, ushobora no kuduhamagara kuri izi nimero nashyizeho ikimenyetso cyangwa kutwandikira kuri WhatsApp. Ariko munsi intambwe ya mbere ni iyi ngiyi, gufungura aho basabira guhindura, kanda hano. Iyo ukanze hano hafunguka iyi page. Iyi page iyo ifungutse bagusaba gushyiramo index number. Index number uyishyiramo. Iyi index number niyo twafashije kare. Iyo uyishyizemo hafunguka indi page iriho imyirondoro ya nyiri index number. Nk'uko mubibona barasaba ese ni iyihe telefone bazamusubirizaho, bamusaba telefone bamusubirizaho. Iyo uyishyizeho rero uraza ukavuga uti utuye mu kahe karere, ushobora kuvuga uti mba muri Rubavu, ni urugero. Ibyo ni ukugira ngo iguhitiremo ikurebere irebe. Iyo rero bitinze nka gutya urategereza. Hafunguka kariya kantu akako k'ama details bakubaza ngo choose your appeal category. Aha baba bari kukubaza ese ni iyihe mpamvu ushaka uri kujurira. Iyo mpamvu ushaka kujurira harimo placement, ni ukuvuga ko aho bagushyize ntabwo uhishimiye urashaka kuhahindura. Marks, ni ukuvuga ko amanota baguhaye urakeka ko bibeshye urashaka ko bongera kugukosora. Hano ni ukuvuga ko imyirondoro yawe identification, imyirondoro yawe harimo amakosa ushaka ko bagukosorera. Rero ikitureba ubu ngubu ni uguhindura ikigo. Uraza hariya kuri placement. Iyo ukoze placement haza ibindi bintu munsi, aho bakubwira ngo uhitemo akarere k'ishuri wifuza. Ushobora kuvuga uti wenda ndifuza nanone Rubavu kuko ariho ntuye, ni urugero. Bahita baguha urutonde rw'amashuri ari muri Rubavu. Ariko noneho ushobora kuvuga uti njyewe ndashaka wood technology ariyo WOT. Uraza hano nanone ugahitamo combination ushaka, wood technology, kugira ngo urutonde rube rukeya. Noneho ubu hasigaye Busasamana, wenda niyo nifuza TSS. Ukaza ugakanda hano kuri choose. Iyo ukanze kuri choose haza ahandi hantu ho guhitamo. Bakubaza impamvu ushaka guhindura, wenda ukavuga uti ni "reduce long distance to school", ni ukugira ngo nige hafi yo mu rugo, cyangwa se ukavuga uti ndashaka boarding, kuva muri boarding nkajya ku ishuri ryo gutaha, cyangwa ndashaka kuva mu burezi rusange nkajya mu bumenyingiro, cyangwa se ndashaka guhindura combination, cyangwa se mbana n'ubumuga, cyangwa se nkunze kuba ndwaye. Icyo gihe uhitamo, wenda reka tuvuge kugabanya urugendo nkora mva mu rugo njya ku ishuri. Iyo rero usoje ibi ngibi, ukanda kuri "submit appeal". Submit appeal, urabona ko haje kiriya kimenyetso kibyemeza, kiraje, nkaba ndasoje. Icyo gihe mpita mbona SMS kuri ya nimero nashyizemo imbwira yuko byaciyemo. Iyo SMS ibivuga iti: "Runaka, your appeal for placement is successfully received. NESA will contact you via this contact for feedback." Icyo bivuga, NESA izagusubiza ikoresheje iyi nimero, iguha igisubizo, icyemezo yafashe. Ngayo nguko, ni gutyo rero bigenda. Iyi sisiteme ushobora no kuyikoresha usaba guhindurirwa, kongera gukosorwa amanota ukeka ko bibeshye baraguhaye makeya, cyangwa ushobora no kuyikoresha ushaka guhindura imyirondoro, wenda baribeshye nko ku mazina, ku matariki y'amavuko, ibintu nk'ibyo. Hanyuma icyo gihe hari ingengabihe batanze. Kujurira ushaka guhindurirwa ikigo ni kugeza ku itariki 8 z'ukwa cyenda. Kurenza iyo tariki ntabwo bizaba bicyemera. Naho kujurira ushaka gukosorerwa bundi bushyashya ni kuri 26 z'ukwa cyenda, kugeza icyo gihe. Uzarenza icyo gihe bizaba byarangiye. Ushaka kujurira ashaka gukosorerwa imyirondoro nabwo ni kuri 26 z'ukwa cyenda. Uzarenza kiriya gihe ntabwo bizaba bigishobotse. Ngaho rero mukomeze mubane uhagarike n'ubugingo. Babayi. Mwibuke gukanda kuri subscribe nimba mubona Tohoza ibafitiye akamaro, munayisangize n'abandi bose.